So uwo bita Mikel Arteta, ikipe ya Arsenal irimo gutekereza kumwongera amasezerano. Nibayamuha ayisundure. Arayakwiriye. Ntabwo ayakwiriye. Kubera iki? Buretse, ntabwo yakwiriye. Nta kibazo. Yewe, impamvu uvuga ko, okay, kuyamuha bashobora kuyamuha, buri wese aba afite impamvu ziwe, ariko kuyamwongerera Wowe uvuga impamvu zawe zituma nyine atayakwiriye. Impamvu Arteta njye mbivuga, ntabwo ni umutoza w'umwiga, ntabwo ari umutoza wo gutoza ikipe nkuru. Nzabivuga imyaka n'imyaka, igihe cyose umutoza wumva ko ugomba gutoza abana, abakinnyi bari hasi yawe. Ntaguciye mu ijambo, Adamu. Abakinnyi wowe ushaka ko ariwe umenyekana kuruta abakinnyi, icyo gihe uhura n'ibibazo bikomeye. Ntaguciye mu Ibyo ijambo. byoroshye. Yafashe reba ba Xhaka, sibyo? Yarabirukanye, aho agiye ikipe yihishe igikombe. Kandi Xhaka niwe wamuguze cyangwa yamusanze? Yaramusanze, yaje yamwirukana nyine, si yamwirukanye se? Abo yaforumye bimeze Aba bite? Aubameyang Abayaforomye. arabasunduye, ibyo turabizi. Ba Aubameyang, ba Ozil bose. Abo yirukanye, Baragaze. abo yirukanye ni benshi. Reka nyobore umunota umwe. Akaba yirukanye Reka nyobore umunota umwe. Arafro. Reka nyobore umunota umwe. Akabazo kamenya kubaza Adama. Umuntu wiga ni umeze gute? Kwiga? Umuntu umwe, umuntu wiga ni umeze gute? Kwiga se ni iki? Kwiga ni ukwiga nyine. Nyine kwiga gute? Premier League nyine ari kwiga. Adamu, ahantu uri gupointinga nakubonye. We ntabwo Wowe uri kuvuga ko akiri muto. Cyane rwose. Abatoza bakiri bato rero nibo banagize. Imyaka 42 ikiri mito. Oya, uretse Adama nyine Waza ashobora kujya mu Xavi uri kuvuga watwaranye igikombe si muto kuri ayo. Ariko njye kamubwire aho Arsenal Ba Thiago Motta bari kuvuga za Bologna Adolphe, nawe uri kunyumva ariko ntabwo yavuze ngo ni muto mu myaka cyangwa iki. Njye nakubwiye ngo Ni umutoza muto utinya abakinnyi bakuru. Atinya abakinnyi bakuru bakuze, sibyo? Kuba warekura abakinnyi nanjye. Uretse nanjye. Xhaka si uvuze yarekuye? Yamusinguje nde? Oya, vuga ngo Nakuratira aka kanya. Yamusinguje. Thomas, aka kanya nawe. Ariko Ese uriya Pati yakora iki ubundi yakina? Yakora. Akine he imbere? Imvune zaramwishe, zaramurengeye. Yabanje arikone byarabaye. Uriya akine he? Akine he, akine he? Reka mubwize ukuri, wenda ni igitekerezo cya Adamu, we arabona adakwiriye kongera amasezerano. Nanjye kananga icyaha. Azarinda. Nanjye kananga icyaha. Reka mbwire, si turi hano, wenda Imana idufashe iduhe ubuzima. Tuzaba turiho. Arteta azarinda ava muri Arsenal nta shampiyona n'imwe Arsenal itwaye. Ah, njye dore Ntabwo ikintu bizaba cya mbere. bitewe n'umutoza. Ntabwo bizaba bitewe Aho n'umutoza. nagusubiza. Dore ikintu cya mbere. Dore ikintu cya mbere. Na filozofi ya Dore ikintu cya mbere. Adamu, ibyo ngibyo ari kwivugisha ngo umutoza ni umwiga. Afite FA. Uretse Community uretse nyine nanjye System. nkubwire. Ibyo byo Uretse nanjye nkubwire ikintu cya mbere. wabitwara. Ubu Arsene Wenger wahoraga guha amasezerano yaguhaye ikihe gikombe? Yagitwaye, yatwaye shampiyona, yatwaye shampiyona. Yabitwaye mu myaka Afite igikombe cya zahabu. Nubwo nayo igifite. Uretse nyine. Yagiye Uretse kugenda kubera iki? Yagiye kugenda kubera iki? Nyine kubera ko système yari yaje. Adamu. We, icyatumye avamo cya mbere, nimba ubyibuka. Ni umusaruro muke. Oya, Umusaruro muke ntabwo Yarirukanwe rega Wenger. Oya, Wenger nyine. nyuma yo kubikwepa Arsene Wenger yarirukanwe. Kubera umusaruro muke. Kubera umusaruro muke. Nimba ubyibuka, Wenger yakoranaga abo uriya umugabo bakoranaga wari ushinzwe ibintu byo kugura abakinnyi, scouting. Arsenal iramwirukana, ajya mu Butaliyani, sinzi ikipe yagiyemo, nimba ari Juventus, sinzi ikipe yagiyemo. Nyuma y'uko agiye, kuko niwe wafashaga Arsenal gukora scouting y'abakinnyi n'iki, kandi urabizi abakinnyi be i Burayi, umutoza we aba afite abakinnyi be, aba afite umuntu bakorana mu bintu bya scouting. None amaze nibwo Wenger nawe yatangiye kugenda, kubera ko we n'imyaka nawe njye sinabihakana, n'imyaka ibirimo. Ngo nawe kuvuga ko kujya gukora ya scouting wa wundi yamukoreraga, none bahita bamuzanira umufasha gukora Ese ya bahe scouting. ubwo baje. Nibyo. Wenger ntabwo yigeze azanirwa. Wenger ntabwo, reka dukosore ako kantu. Wenger ntiyigeze azanirwa. Nusa yagiye ate? Yigeze azanirwa Wenger? Mboko bimeze bya Wenger. Wenger ntabwo yigeze azanirwa. Kugira ngo ubyumve neza. Wenger yari ageze hahandi amaze kunanirwa, atakiri muri filozofi y'umupira Y'umupira. ugezweho. Yarakiri muri Urabyumva neza? Buriya rero Bavuga ko hakiri Wenger. Adamu arafata Akandi filozofi kantu. y'umupira w'igihe cyashize Cyashize. akabigereranya Akamuzana ntabwo bihura. Ntabwo abantu bakinaga 4-4-2. Ntabwo. Igikora. Igikora. Ninde mutoza uyikinisha? Barayikoresha. Impanga. Kereka iwanyu hano. Hehe? Kereka iwanyu aha muri I Burayi Yindi wayikoresha. ntawayikoresha. Reka, reka, reka. Niba Guardiola atarayikoresheje afite Alvarez na Haaland, irakoresha nde wundi ngo Ufite abataka babiri yakoresha. Ukoreshe babiri. Ninde Umusoro se bimeze mbwira? Adamu. Mwibwirira rata Ariya Arteta byari yongerwa amasezerano. Ahubwo Musigaranye iminota 3. Ahubwo reka nkubwire, baratinze no kuyamuha. Kuko nta wundi uzaza ngo nese reka bro, reka nkubwire ikintu cyane. Nawe Mbere y'uko bareke kumuha amasezerano, ninde uri hanze wamusimbura? Ninde uri hanze wamusimbura? United yongeye amasezerano na Ten Hag. Kubera ko nta mutoza. Yabonye nde waza gusimbura? Hano yatwaye. Arsenal yashitura. Hano yatwaye. Ten Hag we wamwirukana, abatoza bari bahari, ahubwo nuko bari banze kuza. Nuza Arteta. Bari banze kuza, Arteta ntacyo wamuhoye. Arteta umwoye iki? Kubera ko Bakubwira ni saison umva Ferguson ukuntu yifuza. 3. Ferguson niba nibuka yaravuze neza. ngo Imyaka 2 ahusha igikombe, kandi uwo bagihanganiye ntawe atakirusha. Iyo ugiye kuvuga ibyo mu Bwongereza, ntawe adatitiza. Ntawe Umva, atatiza. iyo ugiye kuvuga ibyo mu Bwongereza ugendera ku byo Ferguson, kuko Ferguson ndabizi yasize byinshi mu Bwongereza. Yamaze imyaka 3 mu Bwongereza ataragiterura. Yego, akizi. Bagiye kumwirukana. Atatera iki? Igikombe. Aratera igikombe. Ariko kuvuga ko uyu mwaka Arteta agitwara. Yanagitwara. Ntashobora. Ubushize se ntiyaragitwara? Ferguson ejo bundi mu gitabo cye yasohoye yavuze ko Jim, urumva, yavuze ko kugira ngo utware igikombe Guardiola ugomba kugeza amanota 100 afunze, watsinze ibitego 98. Umwaka ushize yatsinze ibitego bingahe? 91 Arsenal. Arsenal yazize Arteta niyo yitsinze, ajya kuri match ya Aston Villa yamutsinze, niyo yatumye ava ku gikombe. Aston Villa nimba itatsinze se? Yego da. Yatsinze Man City. Yarayitsinze nyine. Yarayite. Reba yarayitsinze rwose. Ntabwo ikipe yanayitsinze nimba utanayizi, bayita Manchester United. Man United, Aston Villa yonyine arere tour. None kugira ngo ubyumve neza, niyo kipe yonyine. Arsenal itsinze Aston Villa kugenda bite? N'ubu ngubu ejo bundi bazahura, azayumva n'ubundi muri weekend. Adamu, wenda wowe ubona atayongera ushingiye ku kuba yarirukanye abo bakinnyi bakuru, kandi iyo ujyanekereje yirukanye kereka Zaka wenyine wa performance, abandi bararangiye. Yego, nyine nawe ni urwego, urwo ni urwego. Kandi yageze muri Saudi Arabia. Yego nyine yararangiye, byaranze. Aho barakazete ari muri Rio, nubwo yarayoboye ikipe y'igihugu y'Ubufaransa muri Nuza. Kuko ari we wari urimo mu none babaga Mbappe baramubwira ati yahita agera. Reka mbasezerere na Nuza ndaziretse. Transfer. Reka transfer tuba twazihereyeho muri Nuza, nta nose ubundi buri bwongereho iki. Ibyo. Ibyo ngibyo. Mwakoze. Waje kwitabira umurimo.